Bizongera ariko nawe ugira, ariko Toka. Warumye bro, jya uciriga worohe ku buryo umuntu agukirigitse. Hari ijambo nifuzaga kuba nakubwira, ariko it's okay. Uwambere chérie, kubera ko ndagukunda cyane. Sure. Ubu mfite kugenda kuko natinze, kandi urabizi ko ubu baraye bahagaze. Kuko Dani yambwiye ngo afite undi mukunzi. Mami, kandi ubu buzima sinshobora kuba madanadari, urabizi urukundo mukunda. Ko akazi ari akawe, uri kwihutishwa n'iki? Ushaka abakozi bangahe kugira ngo ibintu bijye ku murongo? Imodoka ntabwo zihari. Ikigaragara ahubwo mufite imikino mu kazi, kandi ibyo bintu nibyo biri buze gutuma ndi bugirane ibibazo nawe. Ibyo wasize ukoze mu nda se ntabizi? Mwari mumeze neza ariko. Ni n'inshuti yanjye. Ndamukunda. Umutima wanjye utera kumwe n'uwawe, turi kumwe njye nawe. Rero ndumva kubaho ntagufite muri ubu buzima bitapfa kunyorohera. Ndagukunda cyane ku buryo utabyiyumvisha. Yaratwaye ari no kwibera kuri phone. Ngo? Ma. Ngo wagize ute? Wenyine mpazi w'umukobwa n'umwe, and ntabwo yaba ari we, right? Uwo muntu ni nde? She called Daniel. Daniela nzi cyangwa ni undi mu Daniela? Yeah. Daniel uzi. Ushinzwe marketing, right? Yes. Koga njye ndoga bro, ese ndoga bro? Cyangwa wowe ari ukuri. Oh yes, like nubwo uryamye nicyo kibazo cyawe, ntumenya amasaha nujya, ariko njyewe amazi mba nayiteye iyo hatari imbeho ariko nyinshi. Ubwo bo nta kibazo. Ntose nta n'ugira amarangamutima basi arenze undi, ukavuga ati wenda uriya mukunda cyane kurusha uri, arankurura cyane, mbese nkumva ko ankurura? Nshingiye kuki? Nta kintu cyihutirwa kirenze ubuzima bwawe, uranyumva neza? Ubu uyu mwanya Mere. Uyu mwanya wibagiwe ibyo wakoze. Wabonye natuje ndaceceka kuko uri umwana wanjye. Wibagiwe ibyo wakoze. Mbega umukobwa yakoyowe! Ubundi ibyo nicyo bari guheraho. Urumva ko bavuga hariho umuntu yawe. Bose ni byiza, bose birashimishije, gusa nanjye ntabwo nzi icyo nshaka nyine, ngo ndashaka uyu, ndashaka uyu, batuma mbura amahitamo. Dani, ubu wowe nukosa abantu bazahita bakujugunya. Ese maye ikibazo, amahirwe yandi ndi butange yahe? Ngewe ndongera guha umwanya ngo Brenda bigende gutara undi mukobwa dukundana. Noneho bisobanuye ngo namwe mwembi murumva, mbese murumva mushaka ko nsigara ndi incike. Shema, nsigaye mba ndi kuvugana nawe ugahaguruka gutyo gusa ukagenda.